Buriya hari ahantu tujya dutinya kujya ngo tujye kuvugayo Yesu, ariko burya hari igihe nyambwira Umwuka rero nti: "Rero tujyane, tujye hariya hagati yabo, urimo kazi yo tuvuge Yesu." Hari abantu bajya, njya mbibwira abantu bagaseka. Ejo bundi nagiye muri Gen-Z, muri comedy show. Abantu ngo: "Pasitori ajya muri comedy show?" He, nabwiye Umwuka ntureke tujyeyo tuvuge Yesu. Sinamuvuze muri comedy show. Njyewe ujya kumbwira ngo bafite ibindi barimo, that's not my business. Njyewe icyo nshaka nuko nicarana na Yesu hariya hantu, nkajyana n'Umwuka, nkavuga Yesu, ahasigaye agasigara akora umurimo we. Samusoni yaravuga ati: "Nimumbabarire gusa mungezeyo." N'Umwuka Wera hari igihe atubwira ati: "Wambabariye ukangezayo, njyana hariya ungezeyo gusa, ibindi wimparire." Ariko ibyo ngibyo bikorwa n'abafite ubutwari bwo mu mwuka. Ku wundi abantu bose baba bihindira umushitsi ngo: "Ariko ngo abantu bazamvuga iki? Ngo abantu bazakeka iki?" Cyo mvuga ubundi se hari ririmo? Njyewe hari ubwo nigeze mpaguruka ngiye kurema izina? Njyewe nahagurutse ngiye kuvuga Yesu. Nigeze kujya kubwiriza, ntabwo nari ngiye kubwiriza, nari ngiye kwigisha, ariko icyo gihe nari komiseri mu bumwe n'ubwiyunge. Abana b'Abayisilamu barantumira ngo nzaze kubaha ikiganiro. Abantu bakamubwira: "Uzajya mu musigiti?" "Ntoya, nzajya muri salle hariya ruguru kwa Gadafi." Ndagenda njyayo, maze kubaha ikiganiro twigira mu bya Yesu. Bakamubwira ngo: "Ariko se ngo nk'ubu nkawe w'umupasitori, ngo umwana wabaye umuyisilamu, ngo ntabwo mwabipfa?" "Ntoya, ntabwo twabipfa, ariko namwe mumbwire." Ariko impamvu mbabwiye ibi ngibi ni uko muri kalendari ya Yesu, niba mwasomye neza cyangwa mujya musoma neza Bibiliya zanyu, buriya ubutumwa bwiza bwa Yohana badusomeye mu kiriya gice cya 14, kuva ku gice cya 12 kugeza ku gice cya 18, ni chapitre indwi zose kuri chapitre 21 zigize ubutumwa bwiza bwa Yohana. Kimwe cya gatatu Yohana yibanda ku masaha makeya atandatu ya nyuma y'ubuzima bwa Yesu. Mwari mwarabibonye? Ayo masaha atandatu ya nyuma y'ubuzima bwa Yesu mbere y'uko ajya ku musaraba, buriya afite uburemere bukomeye buri mukristo wese yagombye kwitaho. Murabizi, n'Abanyarwanda barabivugaga ngo ijambo rya nyuma ry'umubyeyi rihabwa agaciro. Ati: "Mbere y'uko apfa yaratubwiye." Ugasanga abantu baracyavuga ati: "Mbere y'uko apfa umubyeyi yaratubwiye." Na hano twagombye kujya dutekereza, abakunda gusoma inshuro nyinshi, mugasubira mu butumwa bwa Yohana kuva ku gice cya 12 kugeza ku gice cya 18. Mu cya 17 niho asenga isengesho rikomeye cyane. Wenda hari undi munsi tuzaryiga, mukita kuri ariya magambo, kuko niyo Umwami wacu yasize atubwiye mbere y'uko ajya kutubambirwa. Haleluya! Kimwe rero mu bintu bikomeye yasize atubwiye, yaratubwiye ngo buriya murebe mu gice cya 16 umurongo wa 7, aravuga ngo ikizabagirira umumaro ni umunsi wa Ascension. Halo, mwari mubizi? 16 umurongo wa 7 aravuga ngo: "Ariko ndababwira ukuri yuko ikizagira icyo kibamarira ni uko ngenda, kuko nintagenda Umufasha atazaza aho muri, ariko ningenda nzamuboherereza." Buriya umunsi Yesu yasubiye mu ijuru hari umwenge yaciye. Murabizi, yazamutse bamureba, asiga urugi rufunguye, kuko hari undi wagombaga kumanuka agaca aho ngaho akaza akamusimbura. Haleluya! Ariko aratubwira ngo icyabagirira umumaro si uko nguma hano, nubwo mu nkunda nk'abigishwa banjye. Ikizabagirira umumaro ni uko ngenda, kuko ningenda uwo nzaboherereza azatuma mumera nkanjye. Haleluya! Ariko buriya Satani azi ubwenge. Njya nibaza kuki Abakristo batita cyane ku nyigisho z'Umwuka Wera. Muzi impamvu? Ubu ngubu wabampa mwese uko mwicaye, nkabaha impapuro, nkabakoresha ikizamini ku Mwuka Wera, mwasanga bitatu bya kane, ndetse 90% nta kintu mumuziho. Wasanga n'abafite icyo bamuziho bazi yuko ari imbaraga ziri aho, bazi ko ari ibintu by'abantu bavuga mu ndimi, ibintu bya fake fake biri aho, bahindura ingendo bakajya bavuga mu buryo budasanzwe. Haleluya! Wari wabona abantu buzuye Umwuka bakivugisha ukundi? Nkavuga ni biriya nibyo byishe Umwuka, kubera ko Satani yarabifashe abihindura ibintu by'ibigoryogoryo. Ku buryo tuzi ko abanyamwuka ni ba bantu bafite ukuntu bigendesha, ukuntu bivugisha, ukuntu bigize, batangira kubwiriza ati "Haleluya", agahindura imvugo. No buri muntu wese normal, muzima, agomba, iyo ari umukristo ushaka kugenda uko Yesu yavuze, agomba kuzura Umwuka. Haleluya! Ariko mbabwije ukuri, n'ubu ngiye kubibabwira, ndasenga Imana ngo mubyumve, ndasenga Imana ngo mubyemere, kuko niyo twabyishigisha, tukabisubiramo, tukongera tukabishimangira, kubera ibyo abantu bamenyereye, abantu baravuga ati "Biriya pasitora biki? Ubundi ibintu by'umwuka ntibinasobanuka." Ariko reka mbabwire, niba hari ikintu cyoroshye kibaho, ni ukuzura Umwuka. Niba hari ikintu kigira umumaro kibaho, ni ukuzura Umwuka. Niba hari ikintu gishobora guhindura ubuzima bw'umuntu kibaho, ni ukumenya gukorana n'Umwuka Wera mu byo ukora byose, kubera ko ibyo dukora byose Umwuka Wera abizi kuturusha. Nibyo ndi bubasobanurire uyu munsi, ariko iki cyumweru kije tuzabishimangira mu buryo bwimbitse. Haleluya! Ariko reka mbanze mbahe amwe mu masezerano Yesu yatanze ku Mwuka Wera, kugira ngo mwumve impamvu ibi bintu tugomba kubyumva. Nindangiza ndaza kubasobanurira mu ncamake ibyo tuziga muri iki cyumweru. Ntabwo nzi ibyo mugenzi wanjye Ruhimbya azigisha, ariko ngewe ibyo nzabigisha ndabizi ko namaze kubitegura. Yesu yabwiye abigishwa, barabwira ngo uyu Mwuka Wera naza. Afite, njya ntekereza kuzandika igitabo cyitwa "Umwuka Wera naza". Nigeze kuvuga ayo magambo ndabizira. Hari igihe twakoze igiterane hari haruguru kuri Petit Stade. Abibuka icyo gihe ni mu 2010 bishira. Noneho mvuga, nari ndimo gukorodona igiterane, mbese nari MC. Mvuga nshyenga, buriya hari amashyengo yanjye azankoraho. Mvuga nshyenga, ndavuga nti dushima Imana ku bwa bene data batahutse bakava mu mahanga, ariko ndacyategereje ko n'Umwuka Wera azaza. Ye baba we, bantu bamwe b'abayobozi mu itorero bati "Kiriya ni igitutsi." Arifata avuga ko twaje nta mwuka dufite. Barampamagara, baranyicaza, barambwira ati "Buriya wavuze yuko twatashye ariko dutaha nta mwuka dutahanye." Ntabwo ntabwo sinigeze mbivuga. Navuze ko nishimiye ko mwatashye, ariko hari icyo nkitegereje. Nari ntegereje ko mutaha, ntegereje ko n'Umwuka Wera nawe azataha. Bati "Ntiwumva atako ni agasuzuguro." Nawe ntacyo bitwaye, n'igihe urimo gukorodona ndaza gusaba imbabazi. None tugiye mu iteraniro, ndavuga ni bene data bakundwa, hari ijambo navuze ntiryumvikana neza. Ntinavuze yuko ntegereje ko Umwuka Wera azaza. Ntabwo natukanaga, nisabye imbabazi ababyumvise ukundi, ariko ndacyamutegereje. None munsi ndacyamutegereje. Umva, hari igihe abantu ubabwira ibintu ukababwira, ariko mwebwe iyi nyota mfite namwe murayifite? Hari ubwo abantu, urabona, hari igihe umuntu aza akavuga ati "Ubwo mundeba rero ndakaga, ndi kabutindi." Ati "Narabwirije muri Amerika, narabwirije muri Australia, narabwirije mu Burayi, narabwirije." Ukavuga uturiya yagezeyo agera he? Ngewe iyo mpagaze mu gicucu cya Yesu, kuko Yesu yaravuze ngo ningenda nzaboherereza uyu mufasha, kandi naza imirimo nkora muzakora isumbyeho. Haleluya! Aravuga ati ningenda nkamuboherereza hari ibintu bizakoreka. Noneho ngewe ndagenda nkabwiriza, uretse no guhagarara iruhande rwa Yesu. Ariko burya mujye mutangazwa n'ukuntu Yesu yari afite imbaraga kandi zidasakuza. Twebwe iyo tugize imbaraga tumera nk'ibintu, ibintu by'imbaraga bikozwe n'abantu birasakuza. Iyo indege igurutse irasakuza, iyo imodoka yatse igahaguruka irasakuza, iyo igisiga kigurutse ntunamenye ko kigiye, kuko ibintu Imana yaremye byo iyo birimo kugenda ni smooth. Igisiga kiragenda ntiwumve gikubita n'amababa kandi kikagera kure. Ibintu by'Imana, umuntu wuzuye Umwuka si ngombwa ko asakuza, si ngombwa ko yipompa, si ngombwa ko aruhanya. Ariko abanyamwuka nibo bantu banagora. Umva, mu itorero n'abarimo hano mbivuze bumva, abanyamwuka nibo bantu ba mbere bagora abapasitori, ko bariyemera cyane: "Twebwe turi abanyamwuka." Twebwe ufite uko byumva. Abanyamwuka ntabwo basakuza. Ndaza, ntabwo ndi buberekeye uyu munsi, nzabibereka ubundi, kuko Imana na Yesu yaravuze ngo umugaragu wanjye ntazasakuza mu nzira, azagira imbaraga ariko zidasakuza. Ntabwo ari ngombwa guhindura ingendo. Hari igihe umuntu amara kuzura Umwuka agahindura ingendo n'uburyo afata Bibiliya akabihindura. Oh, haleluya! Ajya kubwiriza, uriya muntu abaye iki ko numva arimo gushyuhaguza? Ati haleluya! Ushyuhaguriza iki? Wavuze nk'uko usanzwe uvuga. Ariko abantu bagomba kubona ko uri umunyamwuka, ukipompamo utuntu. Yesu akavuga ngo yasuko bizagenda. Ariko reka mbabwire, ngewe uriya ikintera umwete wo guhorana inzara yo kuzura Umwuka ni ukureba imbaraga z'abatubanjirije. Baratubwira ngo Pawulo ageze muri Efeso ngo asanga y'Abangilikani 12. Si impamvu mbita Abangilikani, muze kureba mu gice cya 19 cy'Ibyakozwe n'Intumwa. Abangilikani burya turi ba spécialistes bo kwihana ibyaha. Kera nyine Abangilikani mu gukizwa, Abangilikani buriya ibintu byo gutanga ubuhamya ukavuga ibyaha byawe ni iby'Angilikani. Abangilikani turi ba spécialistes bo kwatura ibyaha. Pawulo aragenda asanga abigishwa, arabareba, aravuga ati ariko mbona muri Abangilikani cyane. Ati mwigeze muhabwa Umwuka Wera mukimara kwizera? Batereka da, ibyo bintu by'umwuka ntabyo tuzi. Mwabatijwe mubatizo ki? Ati ni umubatizo wa Yohana. Mwihaniye ibyaha murangije mugarukiraho? Ati ngomba kubasubiramo. Ngo asubiramo, wampa nanjye nkabasubiramo. Umva, buriya Abangilikani, njyewe reka nibwirire Abangilikani, genda Umwangilikani. Abangilikani tuzi kubwiriza ibyo kwihana ibyaha pe. Niyo ubwirije ibyo kwihana ibyaha ntawe ukuveba, ariko ibyo kuzura Umwuka tubigendamo buhoro. Siko bimeze ra? Mwigeze mwuzura Umwuka mukimara kwizera? Nanjye mbabajije icyo kibazo, ni bangahe wansubiza? Mwambwira ngo twarakomejwe. Guaranteed, ngiye kubibakuriraho. Gukomezwa no kuzura Umwuka biratandukanye, ndakurahiye. Gukomezwa no ku jyewe naranakomejwe nangerega. Gukomezwa no kuzura Umwuka, jyewe bankomeje, ariko nakomerejwe mu Gaturika. Wenda iyo nkomerezwa muri Anglikani biba byari kuba different, ariko simbihamye ko ndi pasitori. Se uramfashe, sindakira Yesu, undambitseho ibiganza, usizeho n'amavuta. Mu Gaturika basigaho n'amavuta, kera barayasigaga, sinzi niba bakiyasiga n'ubu. Bankubise n'agashyi ku itama, ndakomejwe. Ndangije, imyaka yakurikiyeho umupagani bye. Wa Mwuka yari yagiye hehe? Bamwe si uko twiberaho, twarakomejwe turasambana, twarakomeje turanywa inzoga tugasinda, twarakomejwe turagambana, twarakomejwe turabeshya. Mwigeze mwuzura Umwuka mukimara kwizera? Kuko ikizahindura ubuzima bw'umukristo, ntabwo ushobora kuvuguruza ibyo Yesu yavuze, yari abizi neza. Umva pasitoderi, niyo wakwambara kora bakakongereraho n'iyindi, utuzuye Umwuka nta mbaraga zirimo. Nta mbaraga z'ikanzu zihindura abantu. Tuzahindura amabara yo kuri aritari, tuzahindura kora, duhindura amashati, twambara amashati y'umukara ku zuba, dushyiremo n'akasoka zidutwika, ariko ibyo ngibyo ndabarahiye nta mbaraga zisohokamo tu. Kuko imbaraga, ibyo Yesu yavuze, yaravuze ngo muzahabwa imbaraga Umwuka Wera nabazaho. Haleluya! Ibintu twarabisimbuye, twongera imihango, tugabanya imbaraga z'Umwuka. Ibi nta soni mfite zo kubivuga kuko turabangirikani. Burya Umwuka amanuka bwa mbere, abantu ndaza kugenda mbibasubiriramo, igahini baricaye. Nkunda muzasome igitabo cyitwa Quest for the Highest, witwa Joe Church, umwe mu b'Imana yakoresheje cyane. Yari umusore, aza mu Rwanda ari umusore afite imyaka 25. Araza asanga ni mu nzara ya Ruzagayura, abantu bamerewe nabi gahini pe, ibintu bimeze nabi. Hanyuma arangije ajya kuruhukira i Kampala, ariko agenda ababajwe n'ubukristo yabonaga. Yarabyanditse muri icyo gitabo cye, ati ngenda mbabajwe n'inzara yari iri mu Rwanda, abantu barapfuye. Icyo gihe muri za 33 hari inzara yateye, menya ari Ruzagayura, ariko nzareba izina ryayo, ariko nimwe mu nzara zishe abantu benshi. Hanyuma aragenda ajya i Bugande kuruhuka. Bamuze umuyobozi wabo yaramubwira ati umva Joe Church, urananiwe, genda ujye i Kampala, nkuhaye konji uruhuke, numara kuruhuka uzagaruke mu kazi. We yari umudogiteri mu bitaro ariko w'umurokore. Aragenda ahurirayo n'umusaza witwa Simiyoni Nsibambi w'Umugande. Arambwira ati: "Nsibambi, mfite ikibazo i Gahini." Ati: "Kimeze gite?" Ati: "Dufite Abakirisito b'imikonjera, barasenga ariko barangiza bagasinda. Hari n'umwarimu wibye amafaranga, hari nu..." Mbese usomye icyo gitabo, yarondoye ibyaha abantu bakoraga. Nsibambi aramubwira ati: "Si mwe mwabiteye? Mwe mwazanye ubutumwa butagira umuriro." Yiyandikiye muri icyo gitabo ngo bamaze icyumweru we na Nsibambi basengana, barimo gushaka imbaraga z'umwuka. Ntabwo atubwira uko byagenze, ariko aravuga ngo yagarutse mu Rwanda afite fire, afite umuriro, kandi umuriro waraje urafata muri Angirikani. None turicaye twe twumva ntacyo bitwaye. Impamvu nababwiraga nti nkumbuye Umwuka Wera, njya ngira umutwaro w'Abakristo. Ndi umupasitori, kandi ningera mu ijuru Imana izambaza ibyanyu. Nzayibwira ngo iki? Ngo nari mfite Abakristo b'imikonjera. Ati: "Ko nabahaye umuriro, kuki utawucanye?" Umva siniya: "Ko nabahaye umuriro, kuki mutawucanye?" I Remera muraririmba muri korari, mwarangiza haro muri korari mukaririmba, mwarangiza, kandi ubwo ibyo mvuga tubiziranyeho twese. Ariko yanyu yaragenderewe. Twicaye hano nabwira abantu ngo muri iki dukumbura uriya muriro. Ubu ntabwo mubona ko tumeze nabi? None wabwira abantu utari kugiye nkumbuye Umwuka Wera, ngo ariko wowe ugomba kuba uri judgmental. Njye nkumbuye uwo muriro wamanutse abantu bakihana. Nkumbuye uwo muriro Yesu yadusezeranije, akatubwira ati: "Jyewe ikizabagirira umumaro ni uko jyewe ngenda ngohereza uyu Mwuka Wera, kuko naza dore bimwe mu bizaba." Umurongo wa 10 na igice cya 14, umurongo wa 26. Reka mbanze some ibyo, hanyuma nabibonye. Ubu ngiye kwigisha nabi. Iyo ntangiye gutanga ubuhamya burimo amarangamutima, nigisha nabi, kuko ubuhamya, ubu butumwa burimo amarangamutima, kandi Abakristo barabukunda. Kandi ariko pasitori yavugaga ibintu tukumva turimo gufashwa, ari amarangamutima gusa. 14 umurongo wa 26. Reka mpindure ngaruke muri Bibiliya. Aravuga ngo: "Ibyo mbibabwiye," umurongo wa 25, 14, "ibyo mbibabwiye nkiri kumwe namwe. Ariko Umufasha, ari we Mwuka Wera, uwo Data azatuma mu izina ryanjye, niwe uzabigisha byose, abibutse ibyo nababwiye byose." Umwuka Wera naza niwe uzatwigisha byose. Kandi ikosa twagize ni uko abantu bibwira ngo Yesu yavugaga ngo azatwigisha ibyo muri Bibiliya gusa. Oya, niwe uzabigisha iki? Byose. Niwe uzatwigisha uko turera abana, niwe uzatwigisha uko dukunda abagore, niwe uzatwigisha uko twubaha abagabo, niwe uzatwigisha uko dukora akazi, niwe uzatwigisha uko tugenda, niwe uzatwigisha uko dukora, niwe uzagira ate? Uzatwigisha byose. Urumva arababwiye ngo uyu Mwuka Wera naza, uyu Mufasha naza, niwe uzabigisha, azatuma muba abantu badasanzwe. Twe turi abantu badasanzwe kubera udasanzwe uza agatura mu bantu basanzwe. Ku bwa kavukire yacu turi abantu b'umubiri, ariko iyo Umwuka Wera yaje uhinduka umuntu udasanzwe. Nimubona abantu Imana yagiye ikoresha ibintu bidasanzwe, Dawidi arahaguruka afite imyaka 18, yica Goriyati, abandi bose bamutinye. Akora ibintu bidasanzwe ari umwana usanzwe, kubera imbaraga z'Umwuka w'Imana wamujeho. Amina. Pawulo yagiye muri Efeso, ni naho nahagarariye, afata Abakristo 12, arabasengera, buzura Umwuka, bakora ibintu bidasanzwe. Baratubwira ngo mu myaka 2 gusa Aziya yose yari yumvise ubutumwa bwiza. Haleluya! Uretse n'ibyo, ngo kubera imbaraga z'Umwuka zari zamanutse, ngo abantu bafataga mushwari bakaza bakazikoza kuri Pawulo, bakamukozaho mushwari bakitahira. Bayikoza ku barwayi, dayimoni zikavamo, bayikoza ku murwayi agakira. Noneho nimutekereze icyo kintu kibaye nka hano, mayibobo, ngo inzererezi zo muri Efeso zimwe zibona izo mbaraga ukuntu zikora. Ziragenda zigana Pawulo, zikajya zigenda, zabona umuntu ufite amadayimoni ngo: "Mu izina rya Yesu uwo Pawulo avuga, dayimoni ivamo." Amadayimoni akavamo. Ariko rero bageze kugira ibyago, bahura n'idayimoni yize théologie. Buriya amadayimoni akomeye yize théologie mujye muyatinya. Dayimoni yize théologie irabumva bavuga, iravuga ati: "Ariko biriya bintu nzi ko no kubisesengura." Ati: "We garçon, nsubiriramo ngo mu izina rya Yesu uwo Pawulo abwiriza." So wowe urimo urabwiriza nta buhamya ufite, urirukana abadayimoni nta buhamya ufite. Ngo wari urimo amadayimoni aragenda arabasingira, ngo arabacapa, ngo abambura imyenda, bagenda bavirirana. Ariko wumva ikintu Umwuka akora, ngo abo muri Aziya bose, abo muri uwo mujyi wose babyumvise, bumvise yuko umuntu wari urimo amadayimoni yarondoye abantu babeshya yuko bafite Yesu, baravuga ati: "Uyu Yesu arakomeye kabisa." Ngo n'abakoraga iby'ubukonikoni babivamo, ngo ibitabo byabo barabizana barabitwika. Bigeze ahantu, nicyo gituma nkumbura uyu mwuka, ngo abacuruzaga ibigirwamana bya Rutemi, ku bakoraga amasitati, ibibumbano bya Rutemi, babura abakiriya ku bantu bose bari bakijijwe. Ngo baraza baraterana, bakora inama, bakora imyigaragambyo, baravuga ati: "Uyu mugabo Pawulo ni kazarusenya, business zacu yazihombeje." Ariko mutekereze abantu bagira ububari bubamo indaya, tubwirije ubutumwa indaya zose zigakizwa, tukabwiriza ubutumwa n'ububari bugafunga. Abantu banavuga ngo: "Ariko ngo Rwanda Revenue, ngo ubwo twabura imisoro." Ndakurahiye, abanywaga byeri banywa fanta zakwiyongera, n'abanywaga byeri banywa amazi nabwo ibiciro bikiyongera. Ntabwo imisoro ishobora kubura ngo nuko abantu bakijijwe, ahubwo iyo abantu bakijijwe iriyongera kurushaho, kuko abantu barakomeza bakanywa, abantu bagura n'ibindi. Ariko hari ibintu bigabanuka. Hari igihe ndeba ama accident, nkareba abapolisi bahangayitse, nkareba barimo kuduhugisha mu twuma, nta n'uri muzima n'utanywa bati: "Huhamo." Ariko genda huhiramo iki ko ibyo bintu ntajya mbinywa? To ugomba guhuhamo, ugahuhamo nyine, kubera ko ntabwo bizera ko utabeshye. Ariko umunsi bazabona ibintu byahindutse, n'ibyo byo guhuhamo ntituzongera guhuhamo, kubera ko tuzaba twahindutse. Umwuka Wera naza. Pawulo yagiye muri Efesi, ibintu bihinduka bishya. Hari umujyi witwa Resistencia muri Argentine. Amatorero yigeze kujya hamwe arasenga, gereza yose ishiramo abantu, bamara umwaka muri gereza nta muntu ufunze. Muzabisome mu bitabo, birahari. Kubera iki? Ibyaha byashize mu mujyi. Abantu bakavuga ati: "Ariko abantu bajyaga bakora ibyaha bagiye he?" Bati: "Barakijijwe cyane." Nkumbuye Umwuka, ngo naza niwe uzatwigisha byose. Murebe igice cya 16 umurongo w'8, irindi sezerano. Aravuga ngo ubwo azaza azatsinda ab'isi, abemeza iby'icyaha n'ibyo gukiranuka. Hari igihe mbona abapasitori bikandakanda, bakitugatuga, bagashyiramo iterabwoba. Abavuga ubutumwa ariko mukoresha iterabwoba mwazariretse. Yesu yaratubwiye ngo ibyo mubyihorere, Umwuka Wera naza niwe uzemeza abantu iby'ibyaha. Si ngombwa ko mbemeza ibyaha. Hari ukabona umugoroba wose abantu baraje ngo abantu mwanze kwihana, ariko ubundi mu mutugatuga abantu. Burya abakristo batugatugano barabiha. Kera tukiri abana, njyewe ntabwo nigeze nca ibitoki, ariko twarabiryaga. Nari smart twe twari dufite mama, yari yatubwiye ati: "Sha, nzabumva mwokeje ibijumba by'abaturanyi cyangwa mwatemye ibitoki, nzabakubita uruhu rushire ku mubiri." Ariko tukaba smart, twebwe twotsaga runonko abandi bagacukura. Bakubita bacukuye ibijumba by'abandi, batereka da twane na rutembesa ntabwo barimo, ariko ni twebwe twari abafatanyacyaha. Rero ibitoki, hari igihe abana bacaga ibitoki bakabitara. Rega burya kera mu Rwanda byari bimeze neza mu cyaro, bagatara ibitoki ahantu mu gihuru, ariko bigatinda gushya. Noneho ugafata umuneke ubona wenda kuba umuhondo ariko utarashya neza, ukawukandakanda. Kubera ko wawukandakanze ukumva urakandika, wawurya ugasanga harimo amakakama. Abakristo b'abakandakandano babamo amakakama, ariko umukristo wanogejwe n'Umwuka aranoga. Haleluya! Nawe uragenda ukandakanda abantu, batera ubwoba ngo nimutihana muzajya mu muriro, ngo nimutihana muzapfa. Uratera abantu ubwoba bw'iki? Hari n'abo bidakoraho. Ikintu kimwe mu bintu byajyaga bimbuza gukizwa, abarokore banteraga ubwoba, nkabwira ngewe ntimuzantera ubwoba. Kumbwira ngo nzajya mu muriro, nzajyayo ntacyo nicuza. Ndi smart, ngewe nzi ubwenge, nimbona nkugeze hafi nzakwepa. Numvaga nzawukwepa ngeze hafi yawe. Ariko reka mbabwire abatekereza gutyo, igihombo kinini ufite ni ukubaho ubuzima bw'ibyaha, ukabaho ubundabunda, ukabaho usibasiba muri telefone ngo umugore wawe atamenya ibyo wiriwemo, ukabaho usibasiba muri telefone ngo umugabo wawe atazabona ibyo ubamo, kuko n'abagore musigaye mubibamo, ukabaho ufite ibihombo mu mufuka, washyizemo amafaranga, ugiye kongera kureba usanga yashizemo kubera ibyaha, ngo noneho ngo uzakizwa ugiye kujya mu ijuru. Rega n'abantu ukabona umuntu bategereje ko ajya muri koma, maze ngewe muzandinde ibyo ngibyo. Umuntu yageze muri koma, ati: "Pastor," bati, "maze uze urebe uko wamwatuza." Natuza nk'umuntu uri muri koma? Ngo ya, ngo buriya ujya ku gutwi ukavuga, ngo buriya ngo aba yumverega, ngo nubwo atumva, ngo buriya arumva, ngo nkabwira ntoya, mujye mumpamagara akiri muzima, tumubwire ubutumwa cyumva, abyemere cyangwa abyange, kuko Imana yaduhitishijemo. Ariko Umwuka Wera naza niwe uzemeza abantu iby'ibyaha. Wowe urahengera umuntu ngo agiye gupfa, ngo ngwino umusengere. Wamusengeye akiri muzima, akaba hari umugabo ukundana n'umugore, akaba hari umugabo wubaka urugo rwe neza, akaba hari umuntu ukora akazi atunganye, aho kurindira ngo agiye gupfa. Mwinde wababwiye ko agakiza ari tike yo kujya mu ijuru gusa? Agakiza ni tike yo kubaho neza hano ku isi, mu ijuru bikazaza ari inyongera. Ko Paul yaranditse aravuga ngo aka gakiza tubabwiriza kagira umumaro muri ubu buzima n'ubuzazanaho. Mwebwe murashaka ngo umuntu abeho nabi ku isi, ngo hanyuma azajye mu ijuru. Ariko ubundi mwaretse nkabibabwira, igiti cyose kigwa aho cyari kibogamiye. Umuntu yamaze ubuzima bwe bwose abogamiye mu isi, abogamiye mu byaha, ngo najya gupfa azabogamira mu ijuru. Bizakugora. Uzateme igiti cyabogamiye kigana hariya, ugerageze kukigusha kireba hariya, uzarebe imbaraga bigusaba. Utabizi nuko atarajya gusengera umuntu wenda gupfa kandi adakunda Imana. Ukagenda ukajya ugashaka aho uhera umubwira, ukamuganiriza, ukamubwira iby'Imana, ati ibyo bintu kandi ubwo bagutumyeho nyine ngo ujye kureba ukuntu wamwihanisha, aho urebe ko yazajya mu ijuru. Yaryanze ari muzima, azarikunda nuko apfuye. Yaryanze agishobora gutekereza, azarikunda ari uko. Umva, Umwuka Wera naza niwe uzemeza abantu iby'ibyaha. Mureke dusenge Imana, Umwuka Wera aze yemeza abantu iby'ibyaha. Isezerano rya gatatu, umurongo wa 13 w'icyo gice cya 16, aravuga ngo uwo Mwuka w'ukuri naza azabayobora mu kuri kose, kuko atazavuga ku bwe, ahubwo ibyo azumva n'ibyo azavuga, kandi azababwira n'ibyenda kubaho. Nkunda uyu Mwuka w'ukuri. Nkiyicarira muri biro yanjye hariya hejuru, umukobwa, reka mbivuge, ariko niyo yaba agisengera hano twaba tubiziranyeho, nta cyaha ndi we nkoze. Umukobwa araje arambwira ati: "Ariko pastor," ati, "njyewe njya numva," ati, "mfite fiancé, ariko mwumvamo utuntu two tw'amanyanga," ati, "mba numva hari utuntu," ati, "sinusingira neza," ati, "ariko numva hari utuntu tw'amanyanga twihishe inyuma ye." Ndavuga nti: "Uzi ikintu cyoroshye? Reka dusenge Imana, kuko Yesu yaduhaye isezerano ngo Umwuka Wera naza azatuyobora mu kuri kose." Azamutahura tu. Ati: "Birakora ni cyane, ni nta maji bisaba, reka tumusengere." Dufatana mu biganza turasenga. Haciyeho icyumweru kimwe, numva umukobwa aranirwa: "Hello pastor, nta makuru se?" Ukuri kwagaragaye. Nawe umukobwa yagiye, yari afite akazi ku biro, yararanye kompiyuta mu rugo, arayiteruye agiye ku kazi. Ageze mu nzira baramutelefona bati: "Uyu munsi turakorera kuri terrain." Areba ukuntu ari busubire mu rugo, ariko yarageze hafi y'aho fiancé we yari atuye, ahita yenga ajye kubitsa iyi telefone na imini, iyi kompiyuta yanjye kwa fiancé, ndaza kuyifata nimugoroba mvuye kuri terrain. Aragenda ajya kwa fiancé, arakomanga, urumva nk'umuntu winjira kwa boyfriend. Umukozi aje gukingura, abona umukozi aje akurura amaguru, asa n'utamwishimiye. Abaze ko mbona urimo guhagarara mu nzira, ava mu nzira wowe, bite byawe, umuntu ntunzi? Akabona umuhungu ariko ntabwo anezerewe. Aragenda no ku muryango kwa boyfriend, kwa fiancé, arakomanga: "Hello, ariko chéri, bite kutarimo ndihuta?" Ashakingura, yumva chéri ntasubiza. Shyiramo imbaraga, arakomanga. Hanyuma chéri akinguye, arebye gutya abona mu gitanda haryamyemo undi muchéri. Ntabwo yasezeye, yarahindukiye aragenda, abwira motari ati: "Tugende." Ubwo uko byarangiye mwakumvise, ukuri kwaragaragaye. Azatuyobora muri kuri kose, n'ibyo udashobora kumenya azabikubwira. Dore reka mbwire abantu mo hano mujya musinya amadosiye n'ibiki byose. Wari wajya gusinya idosiye ukorana n'umwuka, kumva umwuka arakubwira ngo: "Ariko iyi dosiye ubanza usome kuri buri nteruro na virgule aho bayishyize, ubanza uharebe." Ugasanga umuntu yapanzemo akantu hasi, uragenda usinya wihuta gusa, usinya wihuta. Yeee! Yewe, nkiyobora abakozi, buriya nta kintu kibi nko gukora ahantu hari amafaranga, abantu batekinika document. Ariko iyo ukorana n'umwuka, azakuyobora mu kuri kose, akakubwira ati: "Ariko iyi document ubanze uyigenzure, musubire à la base murebe." Wazajya ugasanga umuntu yaratekinitse birebire, kuko umwuka azatuyobora mu kuri kose. Njya numva abantu bakubwira ngo umuntu ngo bantuburiye, ngo bagize gute, ngo ariko mwagiye mwuzura umwuka. Ibyo bitubura wahura nacyo mu nzira, ukamubwira uti: "Ariko urimo uratubura ibiki, ko numva umwuka mbwira ko urimo gutubura?" Ibyo ariko muzabyumva mukuze, ko twajyaga tuvuga mu Kinyarwanda. Umurongo wa 14 w'icyo gice cya 16, twihute, aravuga ngo: "Uwo nguwo azanyubahiriza, kuko azenda ku byanjye akabibabwira." So n'iby'umwuka, umwuka azabidusobanurira. Njya numva abakristo bamwe bambwira ngo iyi Bibiliya rero ngo imeze nk'inyanja, ngo wihaye kujyamo wagwamo. Nkabwira nti: "Imana se ishobora gutega abana bayo?" Iyi Bibiliya yandikishijwe n'umwuka, kuko Bibiliya yatubwira ngo abanditse bose bandikaga babwirijwe n'umwuka. Nushaka gusobanukirwa Bibiliya, uzicarane n'umwuka, umubwire uti: "Umwuka Wera, aho washaka kuvuga iki, ko ari we wandikishije iki gitabo?" Njyewe niko nsobanukirwa Bibiliya. Nabyize kera kuva nkiri mutoya, maze gukizwa ku myaka 25. Nagize umugisha njyewe nuzura umwuka hakiri kare, ibintu by'umwuka mbisobanukirwa hakiri kare, ntangira kugendana nawe hakiri kare. Gusoma Bibiliya uyoborwa n'umwuka biraryoha kandi biroroha. Hari igihe nafataga texte zikomeye cyane nk'amasekuruza, nkabwira umwuka: "Ariko ibi bintu by'amasekuruza biturambira wabishyiriyemo iki?" Ati: "Ringa nkwigisha icyo bishaka kuvuga." Yatangira kubirambura, nkavuga nti: "Wow!" Nabyigisha abantu bakavuga ngo: "Ariko pasita azi Bibiliya kubw'umwuka." Buriya amabanga y'ubuzima bwuzuye budasanzwe ni ugukorana n'Umwuka Wera. Reka mbaho ibintu bine hanyuma nsoze. Icya mbere Umwuka Wera akora, icyo Yesu yatubwiye, yaravuze ngo uyu mwuka niwe utanga ubugingo, niwe utanga ubuzima. Murabizi, Imana itangira kurema isi, mu gice cya mbere cy'Itangiriro batubwira ngo isi yariho ubusa gusa, ngo iriho umwijima, itwikiriwe n'amazi. Ariko ikintu kiri special cyabayeho, ngo umwuka yari hejuru. Mu Cyongereza baravuga ngo "the spirit was hovering". Mbese umwuka yari arimo kwicunda, kwizunguza. Nkunda gukoresha iki kigereranyo, muzumva kenshi mbivuga. Yari ameze nk'inkoko ibundikiye igi, ko murabizi burya isi ni umubumbe. Inkoko nini cyane yitwa Umwuka Wera, kuko ubwo umwuka yamanukiraga kuri Yesu yaje mu ishusho y'inuma. Ndawubona yicaye hejuru y'icyo kintu kitagira isura, acyicaye hejuru. Abantu babaye mu cyaro rero, kwigisha abanyamujyi biragorana, ntibarabona inkoko ibundikiye amagi. Abantu bazi uko inkoko ibundikira amagi, mu mpepere turebe niba muri benshi. Inkoko yicara hejuru y'igi. Ubundi igi urimennye nta magufwa aba arimo, nta mababa aba arimo, nta mara aba arimo, nta gifu, ni ibintu by'ibizi gusa. Ariko ikicara hejuru yabyo, ukajya wumva ivuga ngo hari umuntu wararanye n'inkoko mu nzu nijoro, ukumva inkoko irimo irabyinirira igi. Hacaho iminsi 21, ukumva udushwi tw'inkoko turavuga ngo ngwi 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 ngwi. Twavuye hehe? Mu igi ritarimo namba, ariko ryabundikiwe n'inkoko. Umwuka Wera abundikira ibintu bitagira isura, akabundikira ibintu bitagira umurongo, hanyuma Imana yavuga hakazamo ubuzima. Haleluya! Nimureke tumanure umwuka. Bya bindi byose byanze, ujye uvuga ngo: "Rero Umwuka Wera." Yesu yaratubwiye ngo abana bacu bazigishwa n'umwuka, bazigishwa n'Imana. Mbundikirira uriya mwana. Mbundikira uriya mwana utagira gahunda, umbundikira uriya mwana utagira umurongo, umbundikira uriya mugabo byanze, umbundikira uriya mugore w'amahane, hanyuma turebe ikizavamo. Erega burya iyo Umwuka yaje, abantu baribwiriza bagakizwa, ukabona umuntu ukavuze: "Uyu muntu yemeye ate?" Bamwe muri twebwe bashobora kubaha ubwo buhamya, ukabuvuga uti: "Ntabwo nageze aho nkajya numva afite inyota yo gukizwa." Burya iyo Umwuka yaje akakubundikira, hari ibintu aguteramo. Ubu hano muri iki cyumba, imbaraga z'Umwuka zuzuyemo, wajya ubona abantu binjiramo batari koko: "Nageze hano numva hari ibintu nshaka kwihana," kandi ntawe urabwiriza. Samweri yageye i Nayoti y'i Rama, aragenda arasenga, amanura igicu, haleluya, batuma abasirikare gufata Dawidi, kandi niwe wateraga korasi. Abasirikare bagezeyo basanga igicu cyabuditse, bari mu mwuka. Afandi mukuru n'abasirikare be 50 batari ko hano hantu kabisa, ngo nabo baratangira bararirimba, nabo baratangira barahanura, hanyuma bibagirwa icyari cyabajyanye. Barangije bakora mu ntoki Samwe batari ko: "Samwe, warakoze kurema ahantu nk'aha." Umuntu araza kumva araruhutse, akumva ibintu byose byari bimurimo biragiye, akibagirwa ko no mu byagiye harimo no gufata Dawidi. Barataha babwiye Sawuli bati: "Mwebwe twabatumye kuzana Dawidi, none muzanye raporo. Raporo nizo twabatumye mwebwe, kuza kutubwira ibyo Samweri akora i Nayoti y'i Rama?" Afata noneho abari serious, aravuga ati: We turakuzi, ntabwo ujya ukebakebana. Twara abasirikare, unzanire uriya mushenzi witwa Dawidi, ndamushaka tumwice." Ageze yasanga noneho Umwuka yabaye double, nawe arahanura, aranezererwa, arataha. Sawuli aravuga ati: "Ariko nsigaye mfite abasirikare b'indangare, reka nigireyo." Asanga uwo munsi noneho Samweri ntabwo yamanuye Umwuka gusa, yamanuye inshuro enye. Ngo Sawuli akigerayo, uwo Mwuka yamukoze agatendo gakomeye, ngo akuramo imyenda. Kurumva yari yambaye nk'uku nambaye, akumva biraremereye, akuramo umukandara, akuramo ibindi, asigaye yambara ikariso n'isengeri. Ngo noneho arahanura arambuye amaguru n'amaboko, ariko batari ko: "Samweri we, ayayayayaya, mbega ibintu biri hano we aya!" Hanyuma arangije nawe arataha, baramubwira ati: "Se nyagasani, Dawidi uramuzanye?" Atari kuzi ko nanjye byambayeho. Ariko umva, njya nkumbura ibyo bihe aho abantu bazajya baza mu rusengero bakibagirwa. Hari ibintu by'ibyubahiro tugira rero, ukumva we ntiwakwihana kuko uri afandi, ntiwakwihana kuko uri senior pastor, ntiwakwihana kuko uri kanoni wambaye n'amakanzu ariho imituku, ntiwakwihana. Ariko Umwuka akaza ukibagirwa ibyo ngibyo, wakuramo n'amakanzu, ukavuga ngo: "Mana, reka icyubahiro kibe cyawe, amen." Uyu Mwuka naza zashyiramo ubugingo. Icya kabiri uyu Mwuka akora, twihuse, muzitegereza abantu bose Imana yakoresheje muri Bibiliya. Dawidi ajya kwica Goriyati, ngo Umwuka w'Imana yamujeho. Aba ba Gidiyoni bajya kurwana n'Abamidiyani, ingabo 300 zihangana n'igitero cy'Abamidiyani, ngo ariko Umwuka w'Uwiteka muzaho cyane, ngo avuze ikondera. Iyo Umwuka w'Imana yazaga ku muntu, yagiraga courage atazi aho ivuye. Yari umunyabwoba, arimo guhinda umushitsi, ariko Umwuka yaza. Petero yihakanye Yesu imbere y'umuja. Ku munsi wa Pantekote yuzuye Umwuka, ahagarara imbere y'iteraniro ry'abantu ibihumbi, arabwira ati: "Yesu wa wundi mwishe mukamubamba hariya, ubu yarazutse, niwe Mwami." Abantu 3000 barakizwa. Ukibaza iyo courage. Iyo Umwuka yaje tugira courage, iyo Umwuka yaje tugira imbaraga. Uzi ko n'imbaraga z'umubiri zizamo ni imbaraga. Ngo Umwuka Wera yaje kuri Eliya, ngo aracebura, asiga amafarasi ya Ahabu. Buriya nimubona iyo Umwuka Wera yaje, ngo abantu bagakira indwara, araza akamanuka agatanga ubuzima, bya bindi twabonye imbere, ariko agashyira n'imbaraga no mu bifite intege nke. Samusoni yakubitaga Abafilisitiya 1000 wenyine, ariko nkunda ijambo yababwiye. Yarababwiye ati rero, yabwiye bene wabo ati: "Mungirire ikintu kimwe, ntimunyice, munjyane munage hagati yabo." Buriya hari ahantu tujya dutinya kujya ngo tujye kuvugayo Yesu, ariko burya hari igihe nyambwira Umwuka rero nti: "Rero tujyane, tujye hariya hagati yabo, urimo kazi iyo tuvugiye Yesu." Hari abantu bajya, njya mbibwira abantu bagasiga. Ejo bundi nagiye muri Genzi muri comedy show, abantu ngo: "Pasitori ajya muri comedy show?" He, nabwiye Umwuka ntureke tujyeyo tuvuge Yesu. Sinamuvuze muri comedy show. Njyewe ujya kumbwira ngo bafite ibindi barimo, that's not my business. Njyewe icyo nshaka nuko nicarana na Yesu hariya hantu, nkajyana n'umwuka, nkavuga Yesu, ahasigaye agasigara akora umurimo we. Samusoni yaravuga ati: "Nimumbabarire gusa mungezeyo." N'umwuka wera hari igihe atubwira ati: "Wambabariye ukangezayo, njyana hariya ungezeyo gusa, ibindi wimparire." Ariko ibyo ngibyo bikorwa n'abafite ubutwari bwo mu mwuka. Ku wundi abantu bose baba bihindira umushitsi, ngo ariko ngo abantu bazamvuga iki, ngo abantu bazakeka iki cyo mvuga. Undi se hari ririmo? Njyewe hari ubwo nigeze mpaguruka ngiye kurema izina? Njyewe nahagurutse ngiye kuvuga Yesu. Nigeze kujya kubwiriza, ntabwo nari ngiye kubwiriza, nari ngiye kwigisha, ariko icyo gihe nari komiseri mu bumwe n'ubwiyunge. Abana b'abayisilamu barantumira ngo nzaze kubaha ikiganiro. Abantu bakavuga: "Uzajya mu musigiti?" Ntoya, nzajya muri salle hariya ruguru kwa Gadafi. Ndagenda njyayo, maze kubaha ikiganiro twigira mu bya Yesu. Bakamubwira ngo: "Ariko se ngo nk'ubu nkawe w'umupasitori, ngo umwana wabaye umuyisilamu, ngo ntabwo mwabipfa?" Ntoya, ntabwo twabipfa, ariko namwe mumbwire, ubu nkwakirije Yesu ukamwakira, ababyeyi bawe ntabwo mwabipfa? Uko bigenda, ushaka okazi iyo ubwira abantu Yesu, ibindi bisigaye umureke yikorera umurimo. Reka tujye ku cya gatatu, twihute turangize, cyo nkunda cyane kuruta ibindi. Buriya akazi kose dukora, muri Yesaya igice cya 11 baratubwira ngo hari umwuka nkunda cyane nshaka kubasengeraho, tugasenga tugasoza. Nsigaje ingingo imwe gusa, hanyuma tugasoza. Yesaya igice cya 11, bavugaga ku mwuka wera. Turahera ku murongo wa 2. Yesaya 11 kuva ku murongo wa 2, haravuga ngo: "Umwuka w'Uwiteka azaba kuri we, umwuka w'ubwenge n'uw'ubuhanga." I like this. Umwuka w'iki? W'ubwenge n'uw'ubuhanga, umwuka wo kujya inama n'uw'imbaraga, umwuka wo kumenya Uwiteka n'uwo kumwubaha. Buri kintu cyose ukora, baratubwira ngo hari umwuka w'ubwenge n'uw'ubuhanga. Ukaba umuhanga mu ishuri, ukaba umuhanga mu bubaji, ukaba umuhanga mu mashini. Uzi ko ari ibintu abantu bavuga nkababwira, ariko njyewe buri ibintu byose dukora umwuka abizi kuturusha. Nahoze nganira n'umupasitori umwe, nari nagiye kwigisha ku itorero ryabo, aravuga ati: "Rero ubupasitori ubwo mureba," ati, "yigeze kuntangaza." Ati abandi bamuti, ati: "Twigeze gucana genereta yanga kwaka, twari twagiye gukora igiterane ahantu hariya." Ataraza aratubwira ko: "Ariko muba muri mu biki? Genereta yanze kwaka." Bagakurura bikanga, bagakurura bikanga. Nawe reka mbere iki, ntabwo iki giterane kiri buhagarare kubera genereta. Mureke duhuze umutima, tuyirambikeho ibiganza.